Kwerekeza mu gihugu cy'abaturanyi cya Congo hari kubera imirwano. Ku murongo wa telefoni dufite umusesenguzi wacu uherereye muri kiriya gihugu cy'abaturanyi cya Congo, agiye kongera atubwire n'ubundi uko byifashe ku kibuga cy'imirwano muri iki gitondo, dore ko n'ubundi hazindutse amakuru akomeye cyane ku isaha y'i saa 3 zo mu Rwanda mu gitondo cya kare. Hakomeje n'ubundi imirwano, yatubwiye ko n'ubundi yatangiye saa 8 z'ijoro. Bimeze bite aho ngaho, imirwano bimeze bite? Nibyo koko, hano Kanyamahoro imirwano yatangiye saa 8 z'ijoro, nyuma yuko n'ubundi hari yari yatangiye ejo nayo ikaza kurangira saa 5. Bityo rero no muri kino gitondo mukerera amasaha ya saa 8 nibwo abazalendo bashotoye M23 mu birindiro byayo, bararasana ndetse na M23 nayo irabasubiza. Birangije no ku haje no kuzamo ingabo za FIDC zifatanyije na FDLR ndetse na Wagner. Yego, imirwano irakomeza. Icyagaragaye cyo ni uko icyaje kuvamo hari abarwanyi b'abazalendo bageze kuri 30 baguye mu gice wa Muventura ibafata mpiri, batazwa yambushi abarwanyi 30. Yego, kugeza ubu nta kiratangazwa niba bishwe cyangwa se bigende bite, ariko amakuru ahari ni uko Muventura irabafite. Ibyo byabereye he? Ni Kibumba cyane Kanyamahoro? Byabereye Kanyamahoro. Yego, ikindi urebye navuga ko Kicanga nayo kubera abazungu bari barimo iri joro, haje kubera igitero cyo kubohoza ingabo z'abarundi zari zafatiriweyo na M23 neza FARDC neza FIDC. Cyari igitero kitoroshye, za ngabo nakubwiraga zavuye i Goma zigeze ku 20 zahanganye na M23 rino joro, bararwana kugeza ubwo intambara n'ubu nayo iracyakomeje. Gusa ikigaragara cyo ingabo za FIDC ubona zirimo zagenda zisubizaho ibikoresho aho zari zaturutse zigera n'indembe kwa muganga. Wagi nabo bamaze kugenda, kuko burya Wagi na groupe uburyo irwanamo kenshi baba bari inyuma bagakoresha ibibunda biremereye barasa kuri M23, ntabwo bajya bajya ku murongo imbere. Imbere hajya Abarundi, FDLR ndetse na Bazalendo. Yego, niyo mpamvu rero ikivuga ko iyo Congo itangiye kwikura mu mirwano nk'uko iyo intambara irimo iraba gutya, ujya kubona imodoka zirasubiremereye zitangiye kugenda zisubira. Icyo gihe bari kubona ko M23 ishobora kuba iri kubegera cyane, none ikaba yabitwara, noneho bagatangira kubisubizayo hakiri kare, ku buryo basigara intambara ya head to head, hahandi yaba muri metero nk'iyo umusirikare bana n'undi barasana gutyo. Bityo rero niyo igezweho kano kanya. Gusa ikintu naje kubona mu kanya sko yaciyeho, ariko ntago nigeze muri yarashe, gusa yanyuzeho. Yanyuzeho igenda, ntago igeze irasa. Yego, yanyuzeho igenda gusa ntago igeze irasa, yakomeje urugendo. Nayo ndi mu umva skoyi, abantu bavuze indirimbo skoyi, ndasohoka ndareba mbona irakomeje irigendeye, nta kintu yakoze ku rugamba. Ibya SADC cyangwa se ingabo za SADC biri kuvugwa ko n'ubundi ziri kwitegura kwinjira aho ngaho muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo. Hari abasirikare bivugwa ko ngo babinjiye aho ngaho. Bimeze bite ayo makuru, icyo waba uyaziho, wagira icyo tubwira? Nibyo koko, ingabo za SADC ziri kwitegura kuza muri operasiyo yiswe SAMIDDC. Bityo rero kuba ziri kwitegura kuza, birumvikana ko zigomba kubanza koherezayo maneko cyangwa se intelligence. Ubungubu nakubwira ko hari ingabo zigeze kuri 30 za SADC ziturutse mu bihugu bigiye bitandukanye, bya bindi byose muri SADC, ziri hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, igomba hano zaje kwiga ku gice cy'iburasirazuba kugira ngo barebe ko bahazana ingabo zabo zigatanya, zikaba zatanya kurwana M23. Ubwo muri make bari kwiga tactique umutwe wa 23 muri iyi minsi uri gukoresha, kuko ndabizi neza nayo irabizi, kandi mu mwaka wa 2013 yirukanye M23 hari tactique ikoresheje, ariko kugeza ubu ngubu iyo tactique ya M23 ishobora kuba yarayimenye.
Urakeka yaba ari iki cyatumye abo basirikare baza baje kurwana cyangwa se baje kwiga n'ubundi ukuntu intambara yo mu 23 iri kuyirwana muri iyi minsi? Aba ingabo za SADC nazo zirabyumva ko imirwanyire ya M23 yahindutse kugeza naho Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo itangaza ko atari M23 irwana nayo ahubwo irwana na RDF. Burya nayo ijya gutangaza gutyo ariko yabona ko hari ibitari kugenda neza, hari icyo M23 iri kuyirusha. Ikindi rero nakubwira cyo ni uko ingabo za FARDC zirushwa cyane, bityo ingabo za SADC zagizemo impungenge. Ndavuga se niba hari Wagner Group, hakaba ariyo Wazalendo, hakaba ariyo Abarundi, hakaba ariyo FARDC ndetse n'izi nterahamwe zaturutse mu Rwanda za FDLR. Ariko ibyo byose bikaba nta kintu bitanga, ahubwo M23 irushaho kugaragaza ko iri hejuru y'ibyo byose. Ni iki kijya mbere? Ni irihe banga M23 ikoresha? Ego. Niyo mpamvu rero nabo bafashe urugendo birabazindura bibakura iwabo mu bihugu bigiye bitandukanye. Burya abasirikare 33 b'abahanga mu bijyanye no kuneka bari abasirikare benshi. Nkwibutse ko buriya n'Abarundi kugira biciye mu Venturua bayitunguye, hari haje abasirikare 100 ba maneko. Za ngabo z'u Burundi zaje mbere, niba wibuka neza. Ego. N'aba 33 rero baje bo mu rwego rwo kuneka ndetse no kwiga ikibuga cy'urugamba uko kimeze, uko M23 aho ifite imbaraga n'ibyo ikora n'uburyo ibikoramo. Bigaragaza yenda kumera nk'igisirikare cy'umwuga. Niyo mpamvu Kongo n'ubundi biba byayicanze, kuko niba irwana umutwe witwaje intwaro ikawurwana imyaka ahita arabasha kuwutsimbura ahantu, ahubwo ikahora ihunga umunsi ku munsi, bigaragaza ko n'ubundi uwo mutwe uba utoroshye. Nibyo koko, biragoye ko umutwe witwaje intwaro wagira imbaraga nk'izo M23 ufite. Biragoye ko Iyo ufite icyo urwanira, urwanana imbaraga zawe zose, kandi M23 izi icyo irwanira. M23 niyo mpamvu idapfa gutsindwa ku rugamba. Niyo mpamvu ubona isubiza inyuma ibyo bitero bya FARDC, kuko M23 ifite icyo irwanira kigaragara kandi gikomeye. Maze ndeba video mu kanya iteye ubwoba, nayirebye nanjye ngira ubwoba, ndavuga ati ibi bintu biri kubera muri Congo agenda kumera nka jenoside. Nabonye abari gukubita umugore w'umututsi wo mu bwoko bw'abatutsi, hari Goma ariko mu nkengero zawo z'umujyi wa Goma, ariko bamukubise baramwambura ubusa, buri bamushyira hanze yambara ubusa, ikariso ivamo baramwirukansa. Ariko byari biteye ubwoba, njye nayibonye ngiye ubwoba, ndavuga ati M23 koko irwanira ikintu cy'ukuri. Nibyo koko, iyo urebye mu ndorerwamo cyangwa se ukarebera mu bijisho binini, urabibona neza ko M23 irwanira ukuri. Ko niba bamwe mu bayobozi ba M23 bari abasirikare bakomeye muri FARDC, ariko barebe uburyo abaturage bo mu burasirazuba babayeho, bazonzwe n'imitwe yitwaje intwaro. Nkwibute ko kuva M23 yahagera buriya hapfuye abasirikare benshi ba leta kuruta abaturage bapfa. Ibi bakibaza ngo ni ukubera iki rero? Impamvu mvuze gutyo, mbere y'uko M23 yaza hari ingabo za FARDC, ariko ntacyo zakoraga, ahubwo imitwe itwaje intwaro ba Mai Mai, FDLR birirwaga birara mu baturage bakabica uko bashaka, bakabiba, bakabasahura, bakabakubita. Nkwibutse ko FDLR nayo yasoreshaga muri kariya gace. Rero M23 yo bararebye babona ntibyavamo, bava mu gisirikare cya leta baza kwiremera icyabo. Byatangiye bizanywe buriya M23 gutangira yazanywe n'uriya mugabo bitaga Rurankunda, aza kuyisigira bano bagabo bariho ba Sultani Makenga. Rero Rurankunda kujya afate umwanzuro wo kuza utangiza M23, yari yabibonye ko igisirikare cya Kongo ntago cyitaye kuri bano baturage bo mu karere k'iburasirazuba, mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru by'umwihariko. Ariko sinzi impamvu amahanga yatareba ko M23 yo irwanira ukuri. M23 niba ivuga ko n'ubundi yo idashaka gufata wenda ibice na bimwe ngo ibigire ibyabyo kugira ngo yice ngo abasirikare gusa. M23 urabizi ko mu minsi yashize yari yarafashe ibice byinshi, iri hafi no gufata Goma iri mu birometero nka bitanu, ariko iza kugirana ibiganiro na EAC yemera gutanga biriya bice. Ariko nyuma yo kubitanga n'ubundi yakomeje kugenda igabwaho ibitero naho mu mutwe wa Wazalendo, mu mutwe wa FDLR, Mai Mai bagenda babangamira.
abona ko n'ubundi ntacyo bakoze kuba barabisize bongera kugaruka bagaba ibindi bitero ari nabwo batangije iyi ntambara kuko babonaga bakomeje kuvogerwa kandi abatutsi baho ngaho muri Congo bakomeje kwicwa M23 n'ubundi bona nta kintu n'ubundi yaba yaratangiye biriya bice yongera kugaruka irongera byisubiza FARDC wabonaga turi kubyina intsinzi buri munsi kandi FARDC ntiyigeze irwana icyatumye rero na M23 n'ubundi igaruka mu iyi mirwano ni ukubera ko ingabo za EAC zitigeze n'ubundi zireka ngo ku Congo cyangwa se izi za FARDC zitazigera zigera mu bice mu 23 yahaye ingabo za EAC ibyo rero EAC yabirenzeho n'ubundi bakajya bivanga na muri FARDC bakaza bakabana muri ibyo bice ibyo bice rero byatumye n'ubundi umutwe wa 23 urakara ubona ko n'ubundi EAC yaba iri gufatanya na FARDC itirero yongera kubura iyi mirwano tubona yatangiye mu kwezi gushize kugeza ubu iri kwica abenshi kandi nta muhe n'ubundi M23 yagarukanye yabonye ko n'ubundi abanyekongo bavuga ikinyarwanda bakomeje kwicwa urabizi hari abahungiye mu Rwanda, hari abahungiye muri Uganda, hari abahungiye muri za Kenya, hari abahungiye mu bihugu bitandukanye, hari abagiye muri Amerika ubona no mu biganiro tugenda dukora mu makuru tubagezaho ubona bari kwandika bavuga ko n'ubundi nabo bari hafi gutaha mu gihugu cyabo ari Kigoma ndagira ngo dusobanure n'abanyarwanda neza hari abantu benshi batarabyumva neza yego Goma hafi ya yose yari iyo mu gihugu cy'u Rwanda Urwanda rwagabanyijwemo kandi igice kinini cyatwawe ni cy'u Rwanda kuko bari abazungu ubwo bakataga imipaka bayikase batabizi batazi muri Afurika bayikata nabi rero izana n'ubu iriya mipaka yaciwe n'ikaramu yacyateza ibibazo yana berebere njyewe naje gusanga abazungu bari kungukira muri iyi ntambara ya M23 ndetse n'igisirikare cya Congo baragira ngo abanyafurika bicane bashire ariko bo ntago bashaka kuba bagaruza amahoro niba ubizi MONUSCO nubwo itangiye kuba ngo igiye kongera kugaruka hari ingabo nyinshi zigiye kugaruka ariko MONUSCO yahamaze imyaka myinshi irenga 20 ntiyigeze igarura amahoro ahubwo njye naje kureba njye mu ijisho ryawe nk'umunyamakuru ibyo ndi abazungu bari kungukira muri izi ntambara kuko ibikoresho byabo nibo bakora imbunda nibo bakora izi za moto nibo bakora izi ndege za soye 25 nubagurira intambara nirangira se bazongera kugurirwa ibikoresho gute nibo batuma ahubwo ni intambara ikomera usibye nibyo nakubwira ko hari ibihugu byinshi biri kungukira muri iyi ntambara koko mu buryo bwa business mu buryo bubiri ndakubwira mu kurande ku mpande ebyiri uruhande rwa mbere ni uruhande rucuruza intwaro uruhande rwa kabiri ni uruhande ruza muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo rwitwaje ko ruje gutabara cyangwa se gutanga ubundi bufasha noneho rukaba rufite umutungo kamere rukurikiye nk'imbaho ndetse n'amabuye y'agaciro agiye atandukanye wa muri kino gihugu ibyo rero M23 nabyo bivugaho ikavuga se umutungo w'abakongomani uwirwa uwangizwa n'abanyabihugu bigiye bitandukanye ndetse twebwe tukicwa dushinjwa ko turi abanyarwanda kandi nakubwira ko buri mujyi wa Goma 60% y'abayituye navuga ururimi rw'ikinyarwanda ese ubundi se bari mu gihugu cy'u Rwanda urwo rwari u Rwanda ahubwo babikase nabi baza kwisanga muri Congo ariko abanyekongo ntibigeze babakira nk'abanyekongo bakomeze kubita abanyarwanda kandi niba bashaka nabonye abaperezida benshi n'ahantu bo hanze batangiye kubyumva M23 niba bashaka kuyirukana niba yirukane n'ubutaka bwayo bajyane ubwo bivuge ko M23 ifite igihugu cyayo ikite igihugu cyayo hari agoma yose bayiyihe kuko n'ubundi iraya barabare batuyemo hariya n'abavuga ikinyarwanda kuko bari abanyarwanda ariko imipaka ikaswe nabi bisanga muri Congo Congo igomba kubakira mu gihe leta bakiriye naho ntabwo bazemera kwicwa urubozo kandi babibona ikintu maze kubona cyo hari mapu yatangajwe ejo isekeje igaragaza uburyo hagiye kuba Republic of North Kivu iyi Republic rero izaba yowe na Sultan Makenga ubwo na Goma izabirimo mu by'ukuri hariya n'ubundi hari ku gihugu cy'u Rwanda biza gukatwa nubwo uvuga ngo hakaswe nabi ntabwo ari nabi kubwo kwibeshya ntabwo ari nabi kubwo kutamenya ahubwo hakaswe nabi kubw'iyo impamvu cyangwa se inyungu bari abazungu bakase imipaka ndagira nkwibutse ntabwo bari bazi Afurika bo bapfaga gukata kuko ntibari bazi ngo igihugu kigarukiye
bafashe ikaramu bagenda banyuze ngo ngende atwaraka gace ngende atwaraka uwatsinze agafata byinshi urabizi ububiligi bwari bwatsinze ubudage ubudage bwari nibwo bwari bukoronije abanyarwanda ububiligi bwari bukoronije abo muri Congo muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo icyo gihe rero ububiligi bwari bwatsinze ubudage n'ubundi bugiye gufata ibice byinshi ariko baza kugirana amasezerano harimo n'iz'ubwongereza ibihugu byinshi bigabanya muri Afurika ubufaransa nabwo bugenda bufata ibice muri Afurika barangije rero bafata mapu ya Afurika bayikata uko babonye kuko ntibari bazi ngo igihugu kiniki ngo kigarukiye akavuga ati uyu nguyu ngiye ngo ndatwara ahangaha undi nawe ngo ndatwara ahangaha ubwo nyine birangira gutyo bisanga bayikase gutyo rero banze no kubikemura kuko ibi bibazo bavuze ati n'ubundi ubu buce nibusubire ku bihugu byahozeho wasanga u Rwanda rwongera ukaba u Rwanda runini rwagutse ariko barahemutse bakora ibintu bitari byo n'ibindi bihugu byinshi bagiye babyiba ubutaka ibindi ugasanga babigize binini cyane kuko Congo n'ubundi yari isanzwe ari nini bayomekaho kino gice cya Kivu cya Goma Kivu yose yari y'u Rwanda urabizi yego rero ibi ni byo byateje amakimbirane kugeza na n'ubu ariko ntabwo bashaka kubivugaho ahubwo baba bari kuvuga ati M23 ayikinga intambara bavuga ati ngiye M23 ngo iri guteza umutekano muke muri Congo kandi babizi neza ko ibi byose aribo babitangije reka nkwereke ibi bintu bakoze bizarangira bibaye nk'ibya Sudani y'Amajyepfo nka Sudani Sudani nayo nuko byarangiye birangiye yicimo ibice bibiri rero mu gihe leta ya Congo hakizaho abayobozi bameze nka Tshisekedi batiyumvisha ko abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda by'umwihariko abatutsi bahabwa ijambo muri Congo ntago amahoro azahinda i Congo ndetse nta n'ubwo ese ubundi amahoro yazi ko yaza muri Congo gute hari umutwe wasize ukora jenoside yakorewe abatutsi kandi n'ubundi wanga abatutsi runuka noneho ubasanga aho ngaho muri Congo aho widegembya wahagize nk'iho wabo wigize nk'aho ari uyoboye ni gute utabica ubundi nta mahoro yapfa kugaruka FDL nayo igihari buriya njye njya mpengamira no ku ruhande rw'u Rwanda nubwo ntahaba hari ukuntu kenshi ujya kumva abantu bavuga ngo u Rwanda rwateye Congo ahubwo njye ndi u Rwanda sinzi impamvu rutanayitera ahubwo ngo bigwerure kankwereke nk'urugero rwa Israel na Hamas aka kanya Palestine iri guhura n'ibibazo kubera umutwe wa Hamas ibyo wakoze muri Israel nabonye abantu barenga 113 bamaze kwicwa aka kanya za Omani ndetse na za ibihugu bigiye bitandukanye bagenda bihura n'ibibazo kubera ko bifite imitwe bicumbikiye nka Iran buri ifite ibibazo kubera ko icumbikiye Hezbollah bivuze ngo Israel nayo irayirasa none niba u Rwanda ruzi neza ko FDL riri muri Congo ikora imyitozo buri munsi ibikoresho buri munsi ndetse FDL rimwe na rimwe ikaba igerageza kwambuka ikaza mu Rwanda ikica abaturage wowe urinde kudakurikirana ngo umenye ngo uyu muntu unyangiza abaturage ninde ashyigikiwe nande ari hehe ahubwo naho navuga ko u Rwanda rwihanganye bikambije kugeza naho buriya biriya bitero FDC igenda irurasaho rwereka amahanga ubundi biriya ni ibintu byakemera igihugu kujya mu ntambara ariko u Rwanda ntirushaka kujya mu ntambara uko rutayitsinda ahubwo ntirushaka kujya mu ntambara ushaka ibintu bizakemurwa n'ibiganiro yego no nashaka kukubwiraho numva nshaka kukubwira ku rwango rw'umututsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo by'umwihariko mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba ahantu rwaturutse ababiligi urabizi ni abantu bagira ivangura cyangwa se ideoloji ishingiye ku moko buriya cyane cyane ababiligi rero ubwo bakoronizaga FARD Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'u Rwanda n'u Burundi nyuma y'intambara mbere y'isi bahoze kwaka Abadage baraje basanga mu Rwanda icyo gihe hari umusinga babona ni abanyabwenge cyane abanyarwanda abatutsi kuko nibo bari ku butegetsi kuko bahoraga basaba independence yego noneho ababiligi barebye babona abo bantu bitwa abatutsi bafite ubwenge bwinshi cyane kuko buriya abatutsi bagira imitekerereze itandukanye iremereye mu kuntu bijyanye na politiki barayumva noneho barareba baravuga ati aba bantu niba batekereza gutya bivuze ngo isaha n'isaha kandi harimo n'abanyembaraga bafite n'ingabo
n'isaha bazaturasa batwirukane. Ego. Noneho bahitamo bafata wa muntu wari uri aho ngaho, nawe wari utunzwe n'imirimo igiye itandukanye, we n'ibintu byo kuyobora atabyitayeho, witwaga Umuhutu. Bahita batangira kumuzamura mu ntera, bamugira mu mashuri, batangira kumwumvisha ko umwanzi we wumve, baje basanga ari abaturage bahuje, bavuga ururimi rumwe, umuco ni umwe, bayoborwa n'umwami umwe, batangira kumvisha ko umwanzi ari bwa bwoko burimo umwami. Abaturage b'icyo gihe ndetse na buriya muturage wese iyo umuhaye ibyo yifuza biragoye ko yakumva kumubeshya. Bahita batangira no kugenda bagaragaza uburyo ki abatutsi bagiye bababaza abahutu, bakabereka uburyo bagiye bakubita ibiboko. Mu by'ukuri barabakubitaga nibyo, ariko se babakubitaga babibwiwe nande? Bafataga nk'umugabo wenda n'urugero w'umuhutu wananiwe guhinga cyangwa se gukora shiku, bya bikorwa bakoraga by'agahato bakoreshwaga n'abakoloni n'ubundi, bakamujyana ku karubanda, bagashaka umusore w'umututsi ufite imbaraga, akaza akamukubita. Yamukubita agahita abwira ba bandi ati murabona uburyo ari gukubita mwene wanyu, ati buriya nta rukundo bafitiye. Biba bityo bikwira mu karere hose ko umututsi nta keza ke, ari naho byaje no kujyaniramo buriya n'umunyamurenge. Niba mbona abanyamurenge nabo bicwa, Red Tabara bica, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo naho muri icyo gihugu baricwa, bicwa na Mventuru na FDLR, bicwa na Wazalendo, mbega ntibagira kivurira. Rero icyo ngicyo nicyo cyagiye gituma hahoraho amakimbirane muri kano karere ka Afurika y'Iburasirazuba, by'umwihariko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo buriya n'u Rwanda. Abizi mu Rwanda ibyabaye muri 1994 bikozwe n'i FDLR iba muri Kongo. Iyi FDLR rero yacengewe neza n'ingengabitekerezo ndetse no kwivangura, igeze muri Kongo n'ubundi yabikomeza. Ibikomeje itizwa umurindi na guverinoma n'ubuyobozi bwa Kongo bwagiye buzaho, nabwo buti buriya nka Tshisekedi we yaje afite gahunda yo gutandukanya abakongomani, abatutsi bashyiri hariya, abandande, abanyamurenge, gutyo bose agiye batandukanya. Ego. Ubu nakubwira ko yabigezeho. Bityo rero abazungu nabo intego yabo bayigezeho, kuko kwari ukugira ngo nibamara gucamo ibice buri muzungu ntabwo atekereza ikintu kizaba nyuma y'imyaka ibiri gusa, ahubwo atekereza ikintu kizaba nyuma y'imyaka 30 cyangwa 40 50 gutyo. Baravuga ati turimo turubaka inganda z'intwaro, ariko se nyuma y'imyaka 60 abana bacu bazaba bari muri izo nganda bazaba batunzwe n'iki, niba nta muntu uzaba ukigura intwaro? Yego. Reka duteze umwiryane hano, aba bazajya barabasubiranamo bakenere gukonsoma za ntwaro zacu. Yego. Bakomeza gukonsoma za ntwaro zacu, niko abana bacu tuzaba twarasize mu nganda bazabagenda barushaho kubaho neza. Bityo rero niyo mpamvu ubona biragoye ko wabona Afurika umunwa w'imbunda yacecetse, by'umwihariko muri Kongo. Noneho ho buriya kirika y'Umuventura ifashe kiriya gice cya Kivu y'Amajyaruguru ikakifata ikakikaba icyayo, ikaba Repubulika ya Kivu y'Amajyaruguru nk'uko nakomeje kubibona. Bahita babifata bakabyomeka ku Rwanda ngo kiza kiba igihugu cy'u Rwanda gifatanyije na Uganda. Ariko njye mbona umunwa w'imbunda yacecetse y'Umuventura iramutse ifashe ahangaha n'ubundi nk'uko irimo iragenda ibigira. Kandi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo irabibona ko Goma ni ramuka igiye mu maboko ya Muventura. Yego. Ariko itaragera nubwo yamaze kohereza abo basirikare baje muri intelligence bizaba byarangiye. Ubwo ndumva ibintu byo gusobanura amateka ukuntu byagenze kugira ibi nabyo bizatwara ikindi kiganiro. Yego. Ndagira ngo n'ubundi tuzabigarukeho mu kiganiro gikurikira, cyangwa se tuzi no kuba twabigarukaho mu kiganiro turi buze kuba twagirana, adusobanure n'ubundi kumva biri buze gutwara igihe kirekire. Yego. N'ubundi turagira ngo tugushimire, ariko turaza kukuvugisha n'ubundi ibyo tugaruke ku mateka n'ubundi y'aho urwango rwatangiriye, dusobanure ukuntu Afurika yagambaniwe n'ibihugu byo mu Burayi ndetse no mu burengerazuba bw'isi birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byose dukomeze kubigarukaho, harimo gukomanyisha za Sudani icikamo ibice, harimo kuba batera inkunga imitwe igiye itandukanye biri hano muri Afurika kugira ngo bagurishe intwaro. Ibyo byose ndagira ngo tuzabigirire ikiganiro cyabyo cyihariye, tukirambure tubive imuzi inkomoko,
y'urwango hagati y'u Rwanda na Congo, akubwira abanyekongo bange abanyarwanda byagenze bite, bizatwara ikiganiro cyabyo. Niyo mpamvu rero ngira ngo ngushimire, ariko ngira ngo utunyuremo n'ubundi utubwire ibicungu biri kuberamo imirwano, biracyaye Kibumba, Kinyandonyi ndetse n'Akanyamahoro. Ya Kibumba, Kinyandonyi, Kanyamahoro ndetse no mu marembo ya Goma, Kicanga nayo nuko. Imirwano yacyakomeje aho hose nkubwiye. Ubwo turagushimiye rero kuba duhaye umwanya wawe, komeza n'ubundi dukurikiranire ibiri kubera ngo muri Congo mu kanya gato n'ubundi dushobora kongera kukuvugisha.